Dufite umunezero turabaramukije mwese abantu mwese muzadukurikirana Imana y'amahoro izabahe umugisha kandi mwinshi cyane rwose kandi muzanezerwe ni jyewe wa mukunzi wanyu mukunda cyane ubizi mwahunda usiko umuntu anabikira kandi murakunda gukunda agashyiraho ngo cyane ako kantu gashyizeho metamumva rwose uri inshuti yanjye ya bugufi ndabaramukije cyane mu izina rya Yesu Kristo abari muri iki gihugu cy'u Rwanda ubaha mu gitondo yego aha mu Rwanda ubu ni mu gitondo Imana ibahe umugisha cyane ubwo rero hari abantu bagisinziriye namwe mukomeze kugira ibitotsi byiza hari abari kwitegura kujya kuryama yego rwose muze kusinzira neza mwese turabaramukije Imana ibahe umugisha cyane ndi n'inshuti yanjye murabibona twese ko dusa n'abantu bari kujya no kunganya ibigango turi n'abasportifu yego inshuti yanjye ari ngiye kumuvuga reka muhe umwanya abibwire nawe abaramutse Imana iguhe umugisha inshuti yanjye namwe murakoze Imana ibahe umugisha njyewe turi kumwe ahangaha nitwa Rusi uko ishatse nkaba nifuje nyine kuganira namwe murakoze ibindi turabisanga inyuma yego harakoze cyane Rusi nabibonye siko wagira ngo twabibwiranyeho aka gapira karimo karajya gusa n'ikabutura wambaye nukuri ni siripurize nanjye birantunguye birantunguye pe abantu rero bakunda n'abantu baziranye bagenda bagira utuntu ukajya kubona ukabona akantu kagiye gusa nakundi yego bibaho cyane ariko n'ubundi turi inshuti tumaze iminsi buri gihe kirenga umwaka biba ari iminsi myinshi tuziranye ni ukuri kandi narishimye ko kumenya Imana iguha umugisha cyane Rusi twatangira gusenga Imana twibwira abantu neza ariko se ubone tubibwiye neza ariko turakomeza tubaganirize nta kibazo yego reka dusenge Imana kugira ngo dusabe Imana idufashe uri Imana yacu ishobora byose twizeye bana natwe muri iki kiganiro tugiye gukora kandi abazatwumva bazadukurikirana bose bazahabwa umugisha nawe utwishimire uhereye ubu tugitangiye kugeza aho turi buze gusubikira ukuboko kwiza kwawe kubane natwe kandi amahoro yabasage mu mitima yacu n'abazadukurikira tubyizeye dutyo mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ishimwe Rusi wamaze kwibwira abantu harya uherereye hehe abantu bazadukurikira kugira ngo bazamenye ahantu bose aherereye murakoze nkuko nababwiye nitwa Rusi ngiye mu rugo kwivuko ni muri Gasabo umurenge wa Rutunga ku isoko y'u Rwanda neza hafi ya Muhazi ubwo rero niho mvuka niho nkomoka niho ababyeyi banjye baherereye ni uko ivuko ryo mu rugo nta kibazo murakoze yego Rusi Imana umugisha mfite ibyishimo murabibona rero jya nkunda kuvuga aka kajambo ngo mfite ibyishimo ni ukuri buriya mu bihe byashize kubera ko abantu bamugaye twakundaga tuba twihebye
twihishe tutagaragara twitinya cyane yanjye we wumva kutazagera kuzabona umuntu ufite utuyobora urabona yuko nyine gihe wacitse ari abiri noneho wowe urabona yuko ari kamwe umuntu akumva ntiyajya mu bantu bamuseka kuvuba kandi ko ni nabyo gusa ukuntu hari igihe ugera mu bantu ukabona barangije bakareba ngo yesu we uyu mukobwa ukunda yari bwiza nk'iki ni bikikomeza nyinshi ubwo rero ibyo ngibyo ubyitayeho cyane birashoboka ko wanicara mu rugo kumva ntibajya abandi bari pe kubera ubwoba kubera isoni hari nyagasanga ufutama abantu barandana gute barafata gute mwami yesu ariko imana ishimwe igenda idufasha ni ukuri tugakomera we cyane tugakomera ntitugire ubwoba disi waca no ku bantu wabona bari no kukureba ukirengagiza ntugaragara yuko ukumva ko nta n'ikibazo n'ubundi ikintu kiba kigoye nyine ni ukubyakira nayo wabyakiriye ukumva yuko nyine ari ibintu bisanzwe rwose nta kibazo pe nta kibazo ugenda wumva uri proud yuko umeze ukumva nta kintu bigutwaye aha yanjye we birakomeye rwose ndakubona uwo musirimu pe umeze neza rwose arakeye ameze neza rwose rwose hari hashize n'iminsi turakumburanye iminsi yari yicaye ari myinshi ariko nawe ntacyo ubaye rwose mama w'umwana nta kintu ubaye uri umubyeyi mwiza ubyibushye ni ukuri uri umubyeyi ushima imana nanjye byashimishije yego nanjye ndashima imana meze neza rwose ubushize ngewe naganije abantu mbabwira yuko impamvu namugaye ari ukubera amarozi ajya rusi wowe byagenze bite kugira ngo umugari aka kaguru bagace ngera kugira ngo aka kaguru bagace ni ibintu nyine bya kera navutse ngewe mugaye ntabwo navuga ngo ni amarozi ntabwo navuga ngo byaturutse ahubwo ngewe navutse mugaye hano gutya hepfo y'ivi nyine hadakora neza ubwo rero solution ya nyuma abaganga ntako batagize nshimira n'ababyeyi banjye banyitayeho bakamvuza nyine uko bashoboye kose nkaba meze gutya nyine ngiye numva binshimije nta n'ikintu bintwaye kuko nari meze mbere rwose ntabwo byari bimeze neza ibingibi ni byo byiza nkurikije n'uko mbere nari meze akaguru hano hasi ntabwo kakoraga neza ubwo rero abaganga bahitamo kugaca cyane ko rwose ari n'igisubizo cyanyuze mba numva ari ibintu byiza nta kintu bintwaye nyine cyane pe mba numva ari ibintu nakiriye ni proud yabyo muri make si we umaze gukomera hanyuma ukimara kubona ko akaguru bagaciye ako wahise utekereza ukanya nge uko bagaciye mfite nk'imyaka irindwi sorry banciye akaguru mfite imyaka irindwi kuko ngewe batangiye kumvuza nkivuka baravuza bakorora bagira gute uburyo bwose bushoboka barabukoresheje ariko bagaciye mfite nk'imyaka irindwi ubwo rero urumva mu kugaca mfite imyaka irindwi n'ubundi ntabwo nigeze ngira nyine ngenda neza n'ubundi byari ibintu bisanzwe n'ibintu nakuriyemo ubwo iyo navuye aho ngaho mpita njya gutangira hehe mu wa mbere nta na sari nize biriya bya dekereka nagiye ntera mu wa mbere kandi nzamuka neza ndi umuhanga rwose ni amahirwe nagize ntabwo rwose ngiye nigeze ndigiraho ikibazo cyane nyine navutse cyangwa nakuze ariko nisanga kandi nanjye ndabyakira numva nta kintu bintwaye gusa nyine nk'imbogamizi umuntu ahura nayo nk'iyo ugeze ku ishuri niwe muntu ufite disability kuko hari unigaga ni njye njye afite disability noneho bureke yagera ugasanga ni njyewe bose baje kureba ntabwo kubara avuga si ibi bintu koko ntibaza se ni icyo kibazo mfite gitandukanye n'icy'abandi urumva njye niko nari naravutse meze nyine numvaga n'abandi bantu ariko bameze mu mutwe wanjye hari harimo ko n'abandi bose tumeze kimwe bureke yagera nkabona ukagira ngo nasembo hari bayi bose bakaza bakanyuzuraho bakandeba ngo disi ngo naje kumenya ko mugaye ngiye ageze nko mu wa kane n'ababeshye pe kuko iyo uri umwana nyine ntabwo rwose nari mbizi nabimenye nyuma mbambwira gutya na gutya nibwo nabimenye neza nyine nibwo natangiye kubyumva ariko umuntu agenda abyakira gutyo nyine ntarusi we ndumva
urumva barabyakiriye umeze neza mu rugo iwanyu mu rugo iwanyu urumva kubera ko ari ibintu wagize wavukanye akaguru kakaba kameze gutyo ngo bakaza kugaca ni ibintu nyine wakuriyemo n'abana bakubona wowe nta mbogamizi cyangwa byabaye nyuma baba we wabonaga ari ibintu bikaze ariko Imana ishimwe ko igenda idufasha idufasha ikabana natwe bose ndimo ndakureba uniforme mwiganaga n'agakanzu Na akajipo k'umutuku n'agashati karimo utuntu twa karokaro nyine ukuntu uko ntabwo wageragezaga ku buryo uri bwambara ijipo akajipo kahita kagera hepfo umva na akajipo kagera neza munsi y'intege ku buryo ntabwo ibintu byo kwambara mini wapi wapi icyo koze nk'ungire muri siporo udukabutura ndatwambara ariko mbere nyine numva ikintu cyo kwambara akantu kagufiya akantu nyine nkumva ko ngomba kwambara ikintu kigera munsi y'intege ariko muri siporo nyine nayo ifite ukuntu igira umuntu nyine kumva ko ibintu byose bishoboka yego rero ibintu byose umuntu ariyambarira kandi akigendera kumva nta kibazo yego tumaze kuba abasiporutifu hari abantu batari bamenya yuko habaho n'imikino y'abantu bafite ubumuga hari abantu batarabimenya nanjye bajya bambaza ngo ese mukina gute ngo none se wambwira ngo ni gute mukina vore ngo ni gute mukina basket mukina ibiki ngo ni ibiki mukina ngo ubwo se ngo ntabwo muvunika we kandi watekereza yuko ari naho hantu tujya tukumva turishimye turishimye ariko mana yanjye umuntu watekereje kuri siporo y'abantu bafite ubumuga uyu muntu ahari hose yubahwe yubahwe ntabwo twabona n'ukuntu tubivuga pe uzi nanjye njya mu mikino bwa mbere hari abantu batazi iyi mikino n'ukuri hari sitiboro hari sitingi voribo hari wica basketiboro hari atletisme hari imikino myinshi cyane rwose myinshi igiye itandukanye ubwo nyine turagerageza nyine tukayikina bwa mbere rero ijyayo wewe nararebye nkajya ndeba nanjye nari nzi ko ari jyewe iwacu ariko ntakubeshye ni ukuri pe mu karere k'iwacu nari naragenzuye abantu bafite ubumuga ni ukuri n'igihe wari urimo ucitse amaguru icyo gihe bigitangira habaga nk'inama y'abantu bafite ubumuga kumva yewe we nareba ukuntu ari jye nyacitse yose nkavuga ntikarabaye noneho ndapfuye ibintu bibaho koko aha nkumva nyine ni ikibazo noneho rero nje mu mikino bwa mbere ndabyibuka naje kubonamo umuntu igitsina gore ucikiye hano amaguru mu bibero yandavuga ndi yewe ntabwo ari jye jyenyine nagendaga mbona abahungu nkababona ariko noneho mbonyemo umukobwa niko navuze ngo ntabwo ari jye jyenyine ndavuga ngo mwana we burya hari n'abandi bantu nuko uyu muntu watekereje ku mikino y'abafite ubumuga ni iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kidushyigikiye cyubahwe rwose aba bayobozi bacu bubahwe rwose turabubashye n'abandi mu bubahe ni ukuri nta bantu bigeze baheza ni ukuri abantu bose bari kwibona muri siporo turabashimiye imana ibahe umugisha rwose ikomeze inabagure mu bitekerezo n'imigambi rwose pe rusi wowe ukimara kugera mu mikino bwa mbere wahise wumva umeze gute njye nkihagera bwa mbere kubera ko mbere nabanje kwiga ubwo nyine numvaga ntashaka kuvanga amashuri na siporo ni ukuvuga ngo njye nabanje kwiga nsoza segonderi ndavuga ati ubu noneho imikino nayijyamo ariko nanone nkajya mbireba babikina nkumva nyine ndi kugira mu Rwanda bwa sosiyete kubita mu kibuga koko nkumva nyine mfite impungenge ariko nyuma umunsi wa mbere njya muri siporo narangiye abandi bakambwira ngo bizaza nyine ntiwanci intege nshimira abantu twahuye bwa mbere nawe uri mu bantu twahuye bwa mbere rwose unshishikariza gukunda siporo unshishikariza kubikora ariko rwose ni ukuri nanjye nagezeho numva ni ibintu nkunze nkigera y'umunsi wa mbere ni ibintu nkunze ariko nyine sikiri zifite ziri hasi nicyo kibazo nari nsigaye mfite
ndagerageza ndwana ishaka ariko uko biri nyine improvement uko biri maje kugaragara ntago bikiri nka mbere nyitangira kwaciye umwaka umwe nyina ubwiye nduwa kabiri ntangiye gukina ariko ntekereza ko nka nyuma y'imyaka itatu cyangwa ibiri n'igice muri sport nzaba mpagaze neza cyane hanyuma rusi ubu tubwiye abantu ko turi aba sportif cyane dukina sitting volleyball ubu rero ubutano no tuzajya tuzabiyereka twambaye imyenda ya sport turi no mu kibuga turi gukina umva nubwo ya matsiko yose ahita ashira tumeze neza rusi iyi mikino ni ukuri pe iyi mikino yatumye abantu tugerageza kwisanga mu bandi turisanga cyane hanyuma rusi abantu tugaruka inyuma gatoya abantu muturanye muri karitsiye wabonaga bagufata bate umuntu umugaye abantu bo muri karitsiye nyine urumva umuntu ahiye akivuka ni ya myumvire habaho imyumvire itandukanye nyine ku bantu bafite ubumuga hari abavuga ngo ni ibigini ngo ni amashitani ngo ni ibintu byabateye ngo ni ibiki ariko mu by'ukuri kw'imana njyewe njya nshimira umubyeyi wanjye noneho bajyaga bamubwira ngo ese uwo mwana uratinyuka ukamwerekana we agahita ababwira ngo uyu mwana ntabwo namubumva uyu mwana sinamurema uko imana yamumpaye niko rwose ngomba kumurera nkamufata neza nkamuha ibyo nk'abandi nawe rwose nizeye ntashidikanya ko azagera ku iterambere kandi rwose n'ibyo nyine ibyo bamubwiraga byose yarabyumvaga akabirenza amatwi akikomereza ibyo yakoraga ni ukuri rwose pe nakubeshye karitsiyeho rwose nkivuka bavuze ibintu byinshi umubyeyi wanjye bamuvugaho cyane ngo mu miryango yabo ngo niko bimeze kandi babeshya kuko no muri famiye nanjye mufite ubumuga ariko nyine ibintu byose bibaho ngo babyaye ibirema ibiki amazina nyine ya kera usibye kuba ubungubu nyine muri iki kinyejana nta muntu kibivuga byararangiye ntabwo bavuga karema kajisho kajori tunini cyane amazina yose yaracitse ubu bavuga abantu bafite ubumuga kuko nyine imana ibaraturemye nk'abandi bantu gusa nyine birashoboka ko ushaka kuvuka umugaye cyangwa utamugaye imana byose ntibigena kandi nanone ibara rimwe ntabwo ryategurwa ngo bikunde niyo mpamvu imana igomba kugenda ishyiramo amabara menshi kugira ngo nyine abashe kwigisha abantu abashe gutanga isomo ukabona nubwo hari ibintu byinshi dushobora gukora abantu bakaba batabikora badafite ubumuga birashoboka pe niyo mpamvu rero buriya imana igira inzira nyinshi igira uburyo bwinshi ikoramo ibintu byayo naho rero abavuga bo ubungubu amajambo yarashije nsigaye ndi umuntu w'agaciro muri karitsiye cyane rwose nsigaye ndi umuntu w'agaciro nanjye ahantu ntuye ntabwo bikiri nka kera ibyo bavugaga byose basanze ko bibeshyaga ubungubu basigaye bankenera umunsi ku munsi dufashe ibi dukorera ibi fone yagize ikibazo ngwino ufashe nyine ugasanga bahino serivisi rero ngo ibyo ngibyo ubundi buri bikorwa biruta amagambo umuntu aravuga ukamwihorera wowe ukikorera ukikomereza ibyawe ukabireza amatwi ariko fayinari ahita abona yuko nawe yagukenera cyangwa se ibyo yavugaga byose yibeshyaga ibyo ngibyo murakoze imana ishimwe igenda idufasha urumva ni ukuri abantu ariko ni ukuri natwe nubwo tumugahereka turi abantu mbese mubona tutari abantu we we abantu muzadukuritse akaba yamubona tutaraba ni ukuri nimba umubyeyi ari muri karitsiye wumva akabyara umwana ufite ubumuga ni ukuri pe mbese nitwe duhitamo kumugara we ntabwo tubihitamo hari n'abantu bamugaye n'ubu batari batinyuka ni ikibazo cyose nyamuneka umva muze muri sosiyete umva muze ahantu hagaragara mujye ku kazuba abantu bababona cyane ibintu byo guhama mu rugo yigo nyine natwe byaratugoye ariko noneho murababonye muratubona abantu bafite ubumuga nkunda no kugira umugisha bakansura nkabanyuza aho bagiye batandukanye murabibona n'ukuri namwe nimukomere mwiyakire mutinyuka hari umuntu wampamagaye arambwira ati rwose pe ati nanjye
rwose narakubonye navugane none ngo niyakire eh harabiyakira kubera ko batubonye umva bakize nanjye bajya bamamaga ngo none se rusi ngo wambwiye ngo abigenje gute kugira ngo wiyakire koko ngomba bari rumbwire ngo rwose ngende ashaka no kuzagusura ukagira inama ukuntu wiyakiriye nkambona nta kibazo ufite byageze bitubundi ukagera muri sosiyete ukabana n'abantu bose nta kibazo mugirana ubigenze utegeye icyo kibazo ndagifite kuko uwo muntu we yaramugaye vuba ariko ndamwumva ku rundi ruhande kuko iyo umugaye vuba biragora nyine hari ukuntu bigoramo ariko nyine ubwo nanjye akafata nk'intangarugero akamuhora mpamagara ngisha inama sinabigenza gute nuko biba bimeze rero muri ubu buzima ntabwo biba byoroshye iyo umugaye vuba ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye ariko abantu n'ukuri turabakomeza mujye muduhamagara n'imikino ahantu ibera iri bube dore ubungubu shampiyona yaratangiye uri kubyumva y'uturere imikino yatangiye tujye tubabwira aho iri bubere mutere intambwe mutege muze mudufane muradufane ariko ahantu mudufane ubungubu dufite mace urumva bizabera i Kigali kuri cumi na zingahe n'esheshatu na cumi na zirindwi hariya muri peti sitade i Remera harimo jiminaze ya NPC federasiyo ishinzwe abantu bafite ubumuga muze mudufane we kwinjira aho bari n'ubuntu ko nta hari abantu baba bazi ko kwinjira ariya muri sitade burya ari ukwishyura ahubwo twebwe aba ari ubuntu uraza ukirebera ukareba ukuntu dukina warangiza rwose ukanafana ukigendera hari ikibazo ibyo biba bihagije noneho kandi bigufasha no kuba waha amakuru mugenzi wawe cyangwa se waba ufite umwana ufite ubumuga cyangwa undi muntu waba uzi umugaye ukaba wamuha amakuru nawe yaho yaba ari zakinjira muri siporo bituma bagira hanyuma rero noneho turabarangiye turabibabwiye kumva tubabwiye na mace igihe zizabera hari kuburaho icyumweru iminsi itanu icyumweru birimo aha noneho rero turabarangiye abantu mwese mugiye gukurikirana iki kiganiro muri iyi minsi ndasaba rwose producer wanjye agishyireho mu kirere muzaze muri stade muze kureba imikino y'abantu bafite ubumuga sitingi volleyball mudufane ariko munareba ukuntu tuba dufite ibyishimo n'ukuntu tuba twishimye kuri twese twambaye imyambaro imwe ni ukuri rwose pe turabibabwiye rwose turababwiye turabararitse inshuti zacu turaziraritse abantu bose badukurikirana turabararitse rwose cumi n'esheshatu cumi na zirindwi ubwo ni kuwa gatandatu no ku cyumweru next weekend ariko rwose nakongereza aba yagatayemo ariko nibyo nyine amashuri iyo umuntu asoje amashuri yisumbuye rwose amashuri tsake ni byiza hanyuma rwose ni iyihe nama urumva wagira abantu bafite ubumuga rwose bakihebiye neza bumva ubuzima bwarahagaze wabagira iyihe nama abantu bafite ubumuga by'umwihariko njye nahera ku babyeyi babo ubundi ahantu hambere bipfira ni muri famiye ugasanga wenda babyaye nk'umuntu ufite ubumuga ariko bakumva ko batagomba kumuhereza amahirwe angana n'ay'abandi bana ikintu cya mbere umwana apfa mu iterura nk'uko mubizi ikintu cya mbere umuntu agomba gukora yarabyaye umwana ufite ubumuga agomba kumukurikirana nimba ari ukuvuzwa nimba ari ukugira gute byose akabikurikirana neza ijana ku ijana ku buryo uwo mwana nawe yumva ari nk'abandi bana nta hantu hatandukanye ntekereza yuko aho mu rugo bamuhaye agaciro bakamufata neza bakamujyana ku ishuri nawe azagenda yiyakira ikindi kandi nawe yagera muri sosiyete akamenya kubana neza n'abantu baramukunderega ntabwo rwose iyo ufite ubumuga ntiwigungire mu rugo ukajya ahagaragara nta kibazo ujya ugira pe ubwo ni ubuhamya mfite ijana ku ijana naho iyo wicaye mu rugo rwose pe nta kintu na kimwe ujya umenya kuko urabizi n'ubundi iyo uri ahantu hamwe utekereza imbere yawe ariko iyo uri ahantu hagutse ugahura n'abantu mugasharinga ibitekerezo hari ikintu gihinduka mu mutwe wawe nawe ugatekereza ugafokasinga muri fiyuca yawe niho hantu rero bitandukanira buriya akenshi na kenshi abantu bafite ubumuga
kereka iyo uri umuntu mukuru wenda waramugaye ukuze nawe namugira inama nyine yo kutitinya agakora nyine ibyo ashoboye mu mbaraga ze nawe akagaragara mu bandi nyine bimuha amahoro naho umwana uvutse amugaye we ababyeyi be nibo bamwicira future ye cyangwa se ejo he hazaza kandi iyo bamuhaye amahirwe angana n'ay'abandi bana nawe agera ku iterambere ringana nk'iry'abandi kuko ubumuga ubumuga nyine umuntu aramugara ariko ntabwo avuze yuko aba afite ubumuga sinzi ukuntu ngo nabyita umuntu yamugaye ntabwo n'ibindi byose biba bihagaze ubuzima burakomeza uvuga ngo ahamugaye naho izindi ngingo zose ziba ari nzima ziba ari nzima pe ziba ari nzima aratekereza agira ate byose ibindi bikorwa byose umuntu utamugaye akora cyangwa se atekereza rwose n'uwo ngumugaye nawe arabikora yego murakoze cyane turabashimiye abakunzi bacu rwose muzadukurikirana imana ibahe umugisha cyane hanyuma rero rusi ndumva twasubikira aha noneho abantu tukababikamo akantu yuko bagiye gutegereza urumva twambaye inifomo urumva turimo tugiye kujya mu kibuga Jezi turi gukina batubona mu kibuga turaba tubabitsemo aka kantu cyane rwose ni wowe badutegereje ni vuba cyane babe badutegereje rusi Imana iguhe umugisha cyane ndagushimiye abantu bazakurikirana iki kiganiro Imana iguhe umugisha cyane abantu bazatuzirikana bakadukunda bakatwitaho Imana ibahe umugisha cyane rusi nagusaba ugaha abantu nimero za telefone kuko hari igihe no mu karere kutuyemo hari abantu bafite ubumuga bazakenera yuko bamenya uyu rusi ahantu aherereye kugira ngo bamusabe ibitekerezo cyangwa inama wabaha nimero zawe za telefone kugira ngo bajye baguhamagara urayivuga kabiri nibwo hari bari bube bayifashe murakoze nimero yanjye ya telefone 0728 4132 harya nahise nkukabiri 0728 4132 yego Imana iguhe umugisha cyane ndumva twasenga Imana ukazamura isengesho dusabira abantu umugisha bazadukurikira abazadutelefona abazadusura abaza hari n'umuntu uzabona aka kavidewo urumva yamara kukabona agahita akereka umuntu umugayo baturanye wese adafite telefone ubona wazahabwa umugisha n'Imana rwose abo bantu mujye muduhamagara musuhuze twasenga Imana rero tubasabira umugisha witeka nyirigabo imana tugushimiye ko wabanye natwe wadushyigikiye ni ukuri kuva dutangira ikiganiro kugeza aho kigeze hano ku musozo witeka tugushimiye ko wabanye natwe mwanya mwiza nk'ibirero tukwereka abantu bazakurikirana ibifiteho ubutumwa dutanze ni ukuri imana uzabaha umugisha kandi uzabagirire neza by'umwihariko ni ukuri nk'abantu bafite ubumuga turakwinze cyane kugira ngo ujye ukomeza kudushyigikira ujye ukomeza kuduteza imbere kandi Imana nziza ujye uturinda imigambi mibi y'umwari Satani w'iteka turakwinze cyane kugira ngo ujye utubera amaso ujye uturebera aho tutareba kandi ikiruta byose murengeze uzaduhe kuba mu gihugu cyo mu ijuru ku izina rya Yesu ibyo tubisabye amen. Amen. Urakoze cyane.